Karibu ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Tubanje kubasuhuza aho muri hose ku migabane itandukanye, Afurika, Aziya. Turabizi mudukurikirana muri benshi, ariko mwese turabasuhuje. Uyu munsi dushaka kubereka videwo yasabwe n'umukunzi wacu uri muri Canada witwa Liliane, adusaba uburyo wateguramo umuceri mu buryo butandukanye. Ariko uyu munsi namuteguriye akavidewo k'ukuntu wategura umuceri urimo imiteja. Murabibona ahangaha: imiteja, puwaro, seleri, pavuro, inyanya, onyo na karoti zirabye. Ndizera ko Liliane ahari Cyuzuzo ameze fresh, kandi noneho agiye kureba iyi videwo akabona ni sawa, kandi naza kubona ari nziza ajya atubwira ngo ni sawa cyane. Rero tugiye gutangira tubereke mu magambo make. Nkwibutsa, aho utarakanda subscribe, kanda naho ngaho h'umutuku iburyo bwawe, noneho tukanda no kuri iyo nzogera, uzajya uhita ubona videwo z'ubwenge zo ku Gasusuruko TV. Rero tugiye gutangira. Njyewe ni Iradukunda Josiane ugiye kubagezaho iyi videwo. Reka dukurikire. Turakoresha amavuta y'igihwagari nk'uko muyabona, n'amazi nabanje kuyateka arabira, niyo tugiye gukoresha nyine. Nawe ushaka washyira mu akonje, naberetse uko wateka ufite akonje, ufite n'ashyushye, ufite ukuntu wabikora nyine. Reka dutangire rero dushyira amavuta mu isafuriya. Dushyiremo umunyu. Narababwiye ngo niba ari aka gakombe, turashyiramo udukombe dutatu. Ufata igipimo cy'umuceri wawe ugapima noneho inshuro eshatu z'amazi y'icyo wapimishije. Mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro twari twabateguriye cy'uburyo wateguramo umuceri urimo karoti, urimo imiteja, urimo inyanya, urimo ibirungo bitandukanye. Ndategereza Liliane, niwo wari wadusabye kuzamukorera amoko nk'angahe y'umuceri. Ndumva musigayemo ideni ry'amoko nk'abiri y'uburyo ushobora guteguramo umuceri mu buryo butandukanye. Rero nambararikira izindi video tuzagenda dukurikizaho, kandi mujye muryoherwa n'ibyo tuba twateguye, kandi pe mujye muturusha nibyo tuba dushaka. Narababwiye, iyo uteguye akantu wabonye nka gutya tukagakora, nawe ugahita ugakora, ahubwo ntabwo bimere nk'ibyo twebwe twakoze, ahubwo wowe uhita uturusha nyine, bihita bimera neza cyane. Rero mujye mukomeza muturebe. Njyewe wabagezagaho iki kiganiro na Josiane Iradukunda. Imana ikomeze ibarinde. Bye.